kubanza guca bugufi niko dufasha umwanzuro. Kandi ikindi nta yindi soko yo gusenga ni Yesu. Ni we wabitwigejeje, ni we wasenze mbere, ni we soko kandi ni nawo tuvoma iyo soko natwe yo gusenga abantu batwumve neza. Ni we waduhaye urugero. Imana iraduhumurisha mu izina rya Yesu. Kora subscribe. Imana iraguha. Turabashoje abakunzi bacu, bakunzi banzaramya TV, turabakunda cyane. Turabashoje cyane. Uyu rero ni wa mwanya nanone duharira ibiganiro byacu by'iyobokamana, ibiganiro by'ijambo ry'Imana. Turabasaba rero mugobeze kudushyigikira, mukore subscribe, share, comment, like, ibintu nk'ibyo byose byamamaza umurimo w'Imana kugira ngo namwe mujye mubona amavideo yacu biboroheye. Turabashuje inshuti zacu aho muri hirya no hino, abari mu bihugu byo hanze, turabashuje kandi turabakunda. Nejejwe rero no kubifuriza umunsi mwiza uyu munsi. Jewe rero kuri mikoro muri kumwe na Evangeliste Betty uko ishaka. Reka rero duhe n'umwanya umukozi w'Imana turi kumwe hano, Pasteur atwibwire. Karibu. Murakoze cyane Betty. Nanjye amazina yanjye nkuko bimeze nitwa Pastor Charles. Rero nishimiye kubana namwe muri iki kiganiro cyiza tugiye kuvuga ijambo ry'Imana. Imana yacu itugirire neza. Amen. Pastor Charles turakwakiriye hano kuri Nzaramya TV. Uri inshuti yacu cyane, ntago uri umuntu wakure. Turakwakiriye n'ubundi duhorana mu biganiro byinshi bitandukanye. Ariko uyu munsi tugiye kuganira kuri teme ivuga ku gusenga. Amen. Turuvuga ngo gusenga ni iki? Turebe n'abantu basenze, niturangiza duvuge ngo bimara iki? Bitumara iki nk'abakristo? Ibyo nibyo tugiye kuganira, niyo teme turi buganire. Rero reka tubanze tuguhe umwanya dusengera Imana kugira ngo ikiganiro cyacu kigende neza. Karibu twubahe Imana. Imana data wa twese, Imana n'Umwana n'Umwuka wera. Data duciye bugufi cyane muri uyu mwanya mwiza tugiye kuganira ijambo ryawe, ndetse tuvuga ku ijambo rikomeye cyane rifite intego ivuga ngo gusenga bitumara iki, cyangwa se gusenga ni iki. Rero turagusabye data mwiza muri uyu mwanya turi kuri iyi TV Mana kugira ngo ubane natwe. Dusabye Imana data n'Umwana n'Umwuka wera kugira ngo tubane muri uyu mwanya mwiza. Turakwakiriye Kristo kugira ngo udushyigikire, ubane natwe. Turatangiye, turasabye kugira ngo utangirane natwe. Dusabye ubwenge bw'Imana, dusabye Umwuka w'Imana kugira ngo abane natwe kandi gahunda igende neza mu izina rya Yesu. Rero turagushimiye kubanye natwe kandi utangiranye natwe, usozanye natwe mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Tugiye kuvuga rero kuri iyi teme yitwa gusenga. Reka tubanze turebe uriya muririmbo baza ngo ibihe nsenga Uwiteka. Amen. Ngo bimutarura mpagarara. Ese muturingushyo tw'abasizi cyangwa niko bimeze ngo ibihe nsenga Uwiteka ngo binarura mu magarara ngo bikanyigizaho datari ngo muganyira ibyo nkenye byose. Ese ko turimo ngo gutarura ngo mpagarara byari byose ni ibibazo, ni ibigeragezo, ni biki byose. Ngo bitwingaho data tuba tuvuga abaroko ni Imana. Ese tubwire utubwire urebye muri Bibiliya nk'umuntu nkawe umukozi w'Imana Pasteur Shungi Itorero, tubwire iyo umuntu akubwiye ngo gusenga urumva iki? Murakoze cyane Betty. Imana iguhe umugisha kubw'iyi topic mwateguye. Ni topic ndende kandi ikomeye cyane, kandi nanone ni nziza cyane. Ndagira ngo tuganire mu mwanya mutoya. Tugiye kuyivuga twayivuga bugacya bukira tugafata undi munsi bikadutwara imyaka n'imyaka. Ariko kugira ngo n'abadukurikiye kuri Nzaramya TV hari iby'ingenzi turi buze kuvuga mu gusenga, tuze no gutanga ingero nyinshi tugendeye ku ijambo ry'Imana, ndetse turaza no gusoma ijambo ry'Imana kugira ngo abantu badukurikiye baze gusobanukirwa neza ijambo
gusenga ni iki? Ese umumaro wo gusenga ni uwuhe? Imana ishimwe cyane. Rero ndagira ngo mvuge gatoya sobanura gusenga. Ubundi bwo gusenga ni ukuganira n'Imana. Icyo ni cyo cya mbere. Gusenga ni ukuganira n'Imana. Imana ishimwe cyane. Gusenga bituma twongera kugirana ubusabane n'Imana. Aho turimo turavuga gusenga. Niba gusenga ari ukuganira n'Imana, nta yindi nzira yindi nari nabona duhuramo n'Imana cyangwa se tukaganira n'Imana usibye iri jambo gusenga cyangwa se igikorwa twinjiramo cyo gusenga. Bivuga ngo gusenga rero ni ukuganira n'Imana. Gusenga ni ukongera gusabana n'Imana. Gusenga kuri mbese gufite imbaraga nyinshi cyane kandi gufite ibisobanuro bwinshi. Ariko uyu mwanya tufashe turaza kwibanda gusenga, kuganira n'Imana. Ese iyo wasenze ukaganira n'Imana ni iki kiba? Kuri ya teme tuyigarutseho. Iyo wasenze ni uwuhe mumaro wo gusenga? No kuvuga ngo nk'ubu twahuye turi babiri, no kuvuga ngo umumaro byamariye guhura nawe Betty ni uwuhe? Umumaro twagire nakuyemo tuganira ni uwuhe? Kugira ngo abantu badukurikiye baze gusobanukirwa neza gusenga ko ari ukuganira n'Imana. Gusenga ni ukongera gusabana n'Imana. Iyo uri muganira n'Imana mugirana ubusabane. Iyo uri muganira n'Imana ariko kwa gusenga turi kuvuga habamo kongera gushyikirana n'Imana mu buryo bukomeye cyane. Bivuga ngo iyo turi gusenga niho hantu twongera guhura n'Imana, cyangwa se ni nayo password, ni rwo rufunguzo. Pastor Charles nanone tubonyemo akantu kavuga ngo kongera. Ni ukuvuga ngo tutagiye kure cyangwa ngo wenda ngo twicisha amatsiko abantu turi kumwe. Ni ukuvuga ngo umuntu mu mimerere ye nta hantu yari guhurira n'Imana. Kuvuga ngo connection yacu n'Imana yabaye Kristo. Yes. Amen. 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 Abaye Kristo araza aduhuza n'Imana. N'ubu ahita acamo umuyoboro witwa gusenga. Siko wabyumva? Amen. Rero tubwire ijambo ry'Imana hahandi Yesu yabwiye abigishwa nako bamubwiye ngo twigishe gusenga. Niho tujya gusoma noneho duhite uhadusobanurireho noneho twinjire no mu kigishwa cyacu neza. Bakoze cyane. Reka ubu naha turebera aho tugiye gusoma. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Luka igice cya 11. Turaza guhera ku murongo wa mbere aho ngaho. Noneho tuze ubwo tugiye kwinjira noneho gusenga tubijyanishije n'ijambo ry'Imana. Imana yacu ishimwe cyane. Kugira ngo tuze gusobanurira abantu badukurikiye neza basobanukirwe gusenga ni iki, ni uwuhe mumaro wo gusenga, ni uwuhe. Ngaho dusomere mu izina rya Yesu. Dusome mu izina rya Yesu. Ubutumwa bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka mu bice 11 umurongo wa mbere. Haravuze ngo titire amagambo avuga ngo Yesu yigisha abigishwa be gusenga. Ngo nuko ari ahantu hamwe asenga. Ari ahantu hamwe asenga. Ari ahantu hamwe asenga. Uwo ni Yesu. Uwo ni Yesu. Yarabanje arasenga. Imana. Datiguretse. Biriya bintu nuko ngo we nta muntu wabimwigisheje. Ntawe. Ni kamere ye. Yarabanje arasenga. Amen. Adukomeze. Arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati databuja twigishe gusenga nk'uko Yohana yigishije abigishwa be. Aramubwira ati nimusenga mujye muvuga muti. Nimusenga buretse gato. Nimusenga mujye muvuga muti. Ariko tutarakomeza
haleluya haleluya. Abantu badukurikiye babyumve neza, gusenga kuba twebwe dusenga, hari isoko, hari ahantu dukura gusenga. Nta handi rero dukura gusenga cyangwa se inkomoko aho tuyikura ni muri Kristo Yesu. Oh haleluya, ni muri Yesu Kristo. Niba hangaye ijambo ryatubwiye ngo nuko Yesu ari gusenga, bivuga ngo niwe soko, niwe waduhaye inzira, nkuko n'undi bwo yavuze ngo nige nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa data ntamujyanye. Bivuga ngo twebwe abakristo ibyo dukora byose tugomba kubikora turi mu nzira imwe na Kristo. Aho hantu abantu babyumve neza, kuri Nzaramya TV abantu badukurikiye cyangwa se abantu bazakurikira iri jambo ry'Imana cyangwa se iki kiganiro, kugira ngo bazasobanukirwe neza. Mu Kristo nimba usenga Imana, nta muntu wundi wabigushyizemo, ahubwo isoko yo gusenga iri muri wowe, ikomoka muri Kristo Yesu, kuri data wa twese. Imana ishimwe cyane. Komeza. Haleluya. Ngo nimusenga mujye muvuga muti data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ubwami bwawe buze. Gatatu, uko bukeye ujye uduha ibyo kurya, uko bwije uko bukeye ujye uduha ibyo kurya byacu by'uwo munsi, ujye uduha ibyo kurya by'uwo munsi, utubabarire ibyaha. Aha buretse gato, kuki yavuze ngo uduhe ibyo kurya by'uwo munsi? Nyumva neza, nuko umunsi wawe n'uyu, uwejo ntabwo ari uwawe. Umunsi w'ejo si uwawe, umunsi wawe n'uyu. Niyo mpamvu ugomba kuwukoresha neza. Niba usenga, shyiramo imbaraga usenga. Mana itugire neza. Ngo ukane utubabarire ibyaha byacu, kuko natwe duharira abarimo imyenda yacu bose. Kandi ntuduhane mu bitwoshye. Kandi ntuduhane mu bitwoshye. Turi kuvuga ku ijambo rivuga ngo gusenga. Mana ishimwe cyane. Ariko Imana icyubahiro kubwira ijambo, kubw'iteme mwateguye yo gusenga. Mana ishimwe cyane. Aha ngaha Yesu bamusanze arimo gusenga. Abo ari abigishwa, baraza babona uko ari gusenga, ariko bari bataramenya gusenga. Baramubwira ngo mwigishe, uyu munsi wa none noneho nta kindi kintu turi bukore utabanje kutwigisha kugira gute gusenga. Mwene data udukurikiye, ukaba uzi yuko uri mu nzira yo gusenga, usenge Imana cyane, usenga Imana cyane, kuko dore yuko beti tugeze no mu bihe bikomeye. Tugeze mu bihe bya nyuma bigoye, mu bihe by'ubuhenebere. Ubu benshi no gusenga babishyize hasi, no gusenga babivuyemo, bamwe baracogoye, abantu ntibagisenga. Ariko mwene data udukurikiye, impamvu turi kuvuga kuri iyi teme yo gusenga, ni ukugira ngo tukwibutse inzira yo gusenga. Tukwibutse iyi nzira. Reka mvuge kuri aka kantu pastor. Ubundi impamvu natwe turebesha amaso y'umubiri, tukabona ko abantu batari mu gusenga. Yes. Uretse ko mu buryo bw'umwuka bwo hari ukundi bigaragara. Ese pastor, twabonye umuntu wadutangiriye gusenga uwo ari we. Yigeze hari ahantu biri byanditse ngo ni ahantu runaka yari ari gusengera, gusa niho itegeko ryo gusengera. Mpamvu mbivuze, ndakumva cyane. Twaciye mu bihe bikomeye by'ama lockdown, coronavirus, insengero zirafunga. Naho urwo rwagendeyemo rurafunga, ariko cyane pole sana. Imbere gato hari ibintu byiza. Noneho ese koko ni mu rusengero hakwiye gusengerwa? Ese urusengero ni iki? Gatoya cyane kugira ngo dusobanurire abantu ibi bintu Yesu yabavuze. Ngo nuko ari ahantu hamwe asenga, hamwe ni hehe? Hariya muri iriya nzu. Urakoze cyane Beti rwose kumbaza icyo kibazo, ni cyiza cyane kugira ngo n'abantu badukurikiye basobanukirwe neza ko gusenga ntabwo ari mu nyubako.
muri izi nzu twubatse nk'abakristo cyangwa se zanditseho aya mazina. Mwibutse yuko Yesu hari ijambo ndetse na Pawulo yabivuzeho, ngo ndetse ntimuzi yuko imibiri yanyu ari isengero z'Uwiteka. Aho hantu wahibutse bivuze iki rero? Bivuze ngo uyu mubiri wowe ubwawe ikinyuma bakureba, uwo mubiri uwo ngo bareba, uyu babona twambaye ni urusengero rw'Uwiteka. Bivuga ngo Imana iba muri twe, ntabwo Imana iba muri ariya mazu twubaka, ahubwo iba muri izi nzu twubatse, kubera yuko twebwe tuzirimo, kubera yuko twebwe turi urusengero. Akandi kantu gato, ntabwo Imana yakwinjira mu nzu, mu muryango w'inzu yawe cyangwa se y'urusengero, ariko Imana yinjiramo inyuze muri jye, kuko ituye muri jye, kugira ngo babisobanukirwe neza. Kuko iyi Mana turimo tuvuga niyo soko yo gusenga, kuko niwe data wa twese. Niyo mpamvu rero, kubera ko turi abana b'Imana, niyo mpamvu Imana nayo yadutoje iby'ubumana bwayo. Irashaka ko dusa nayo, tukagenda nkayo. Nubwo bigoye cyane muri iyi si, duhura n'ibigeragezo bikomeye, ariko bakristo twegera Imana nayo izatwegera. Imana igumishe. Tugaruke ku ntama yacu, niko Abafaransa bavuga. Abafaransa bavuga tugaruke ku ntama yacu, tugaruke mu ijambo ry'Imana. Twari turimo tureba uburyo abigishwa basabye Yesu ko abigisha gusenga, ababwira aya magambo ariyo twarebyeho. Ntabwo turi kujya ku ruhande, turi gusesengura, dusesengure, kuko pastor yaratubwiye ngo muri iyi minsi igoye umugenzi, abantu gucika intege n'iminsi y'ubuhenebere. Noneho narashatse kubereka ko nari mwaje akantu kugira ngo dusobanukirwe impamvu. Ntabwo n'ubundi Baramu na Baraki bajya kuvuma buriya bwoko, baravuga ngo ntabwo twabashobora, Imana itarava hagati muri bo. Narashatse kubwira abakristo ko ariya ni amazu ni challenge uri hangana, ariya ni amazu iba urusengero ari uko wowe wicayemo, ari uko twe twarugezemo. Abyumve neza. Reka tugaruke rero mu gihe cyo gusenga, kandi uretse gato ntabwo tubakuye muri mu nsengero, oya, ahubwo turimo turasobanura gusenga nyabyo. Gusenga nyabyo abantu ntibazumve yuko, ndetse hari n'ibintu njya numva, hari abantu njya numva ugasanga barimo baraciraho abandi iteka ngo kuko Beti batakubonye ugiye gusenga ngo ubwo nta gusenga. Mwitonde bene data, iyi mibiri yacu ni rwo rusengero rw'Uwiteka. Uyu muntu urimo uvuga kubera yuko utamubonye yinjiye muri rwa rusengero, ubwiwe n'iki ko atasenze muri aho hantu bajye bahasobanukirwa neza. Imana ishimwe cyane. Reka twikomereze. Rero tubonye uburyo ahantu ho gusengera Yesu ngo yari ahantu asenga. Arangije abwira n'abigishwa be ngo nibasenga bajya bavuga Data wa twese uri mu ijuru. Hari akantu rero gakomeye rero. Nubwo twavuze kuvuga, watubwiye ukuntu ngo uko bukeye ujye uduha ibyo kurya byacu by'uwo munsi, no kwisabira ibintu bitunga uru rusengero. Ariko aka kantu karimo kavuga ngo utubabarire ibyaha byacu. Urakoze cyane. Ubundi ntabwo ushobora gusenga ukarangiza utasabye imbabazi, ntabwo wakumva. Urakoze cyane kubw'icyo kibazo. Abantu badukurikiye baze kunyumva neza cyane, kuko ndaza kugerageza gusobanuraho bikeya, kuko iri jambo turiho cyangwa se iteme yo gusenga n'iki cyangwa se umumaro wo gusenga ni rigari cyane. Ndaza kubasaba kugira ngo tuzakore n'ikindi kiganiro twongere tuvuge kuri iteme, kuko ni rigari cyane. Ngarutse rero kuri icyo kibazo umbajije, ngo se abantu basenga
bakarangiza gusenga batasabye Imana imbabazi, ngo se Imana ntiyabumva? Icyo ni ikibazo cyiza cyane. Njyewe reka mvuge ku ruhande rwanjye kugira ngo ntaza kugira undi muntu wazatwumva akagira ngo twavuze ibintu bitari byo. Reka tujye twitangaho urugero. Aya Nzaramya TV mubimenyere tuvuge ibyacu. Ngo nta muntu turebaho iyo duteguye teme, kenshi na kenshi abantu bakunda kudukurikira barabizi, yari ubuhamya tuvuga umuntu runaka, nyiri ubwo buhamya turi kumwe. Ahari yari n'iyindi teme buri muntu yitangaho urugero, niko twabatora. Murakoze cyane. Rero njyewe nitanzeho urugero bitewe nuko narezwe, nuko nakuze senga Imana, nuko naho nakuriye n'umuhamagaro w'Imana Imana yampamagayemo. Burya abantu bagiye batandukanye Betty, umuhamagaro n'umwe, ariko uko abantu bakora muri uwo muhamagaro niho hantu bitandukanye. Njyewe nimba naratojwe ndi mutoya ko mu gihe nifashe umwanya ngiye gusenga, icya mbere ngomba gukora ni ukubanza gukingura umutima wawe, nkabanza nkamenekera Kristo Yesu, nkabanza nkaca bugufi, nkabanza nkasaba Imana imbabazi. Nyumve neza, nkabanza nkasaba Imana imbabazi, nkabikuriramo kugeza uyu munsi wa none mu myaka mfite. Urumva uko nakuze cyangwa se uko natojwe nuko buri muntu agiye afite rero uko yagiye atozwa, uko yagiye arerwa, kuko harimo n'abandi bashobora kuvuga ati noneho twebwe turinjira gutya mu rusengero, cyangwa se iyo tugiye gusenga, iyo tutangiye gusenga Imana iba yatubabariye byarangiye. Ariko bene data, navuze ku ruhande rwanjye nkanjye Betty, nawe ufite uko iyo ugiye gusenga nawe ufite uko uhaguruka na n'isengesho. Ariko kuko njye nasomye ijambo reka ndivuge kugira ngo n'abadukurikiye baryumve neza, riri muri Yakobo ibice 5:16, aravuga ngo gusenga kumukira kugira umumaro mwinshi, ubanza guce bugufi, mwaturirana ibyaha byanyu. Niko havuga, umwaturirana ibyaha byanyu kugira ngo gusenga kwayo kuze kumvikana n'Imana mu ijuru. Rero bene data, abantu badukurikiye, reka nanjye ntangeho wendaho mbagireho inama, kandi nanabakomeze, kuko harimo n'abandi babikora, harimo abakora abasenga nk'uko nanjye nakuze narezwe, ari uko nkabanza nkaca bugufi. Ariko ibyiza n'ubundi bwo Betty, nawe urabizi ko ntabwo wajya kurya utakarabye rwose. Ubu naguha ibiryo ufite umwanda mu ntoki ukabirya, ntibibaho. Ibyiza rero nuko niba ugiye gusenga, banza ukingura umutima wawe, rwa rusengero turimo tuvuga, ubanza urutunganye. Ese kuki twinjira ku rusengero ku cyumweru bakoropye, bakubuye, intebe baziteye neza, hateguye ku ruhimbi, hateguye neza, hameze neza, yewe habe n'isazi wabona, tukubaha urusengero, inyubako. Mwene data udukurikiye kuri Nzaramya TV, nujya ujya gusenga, nkugira inama, ujye ubanza wisuzume mu mutima wawe, bizagufasha uce bugufi, wihane, kuko iryo sengesho ryabanjirijwe no kwihana. Eti rirumvikana, izina rya Yesu rirumvikana, kandi rwose nta mudayimoni warihangara, nta nibwo ari rya sengesho ngo ritangirirwa hano mu kirere. Oya, irazamuka nk'aho muririmbye 60 mu Gakiza avuga ngo 62 avuga ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana azafashwa n'iki? No gusenga. Imana ishimwe cyane. Aho ndumva ari uko nahasobanura. Buri muntu agiye afite uko ajya imbere y'Imana agiye gusenga, ariko nari ntanze inama mvuga ngo bene data,
tujye tubanza dutunganye urusengero rw'Imana, tubanze duce bugufi gusenga kwacu kumvikane n'Imana, Imana igumishe. Amen. Amasaha aradufasha rero, tugiye gusoreza ku kantu kamwe duhite dusenga Imana. Iyi topic ni ndende. Ni ndende, tuzayigarukaho ngo ingero z'abantu basenze cyangwa ibintu byerekeye noneho gusenga biva mu kumvirwa. Reka tugarukire kuri aka kantu kavuga ngo niba uko amaze kudusobanurira, niba udashobora gufata umwana wawe ngo umuhereze ku isahani itoze, ukaba udashobora gufata intoki zawe ziriho ibyo ndongore mu biryo, ntibishoboka. wajya imbere y'Imana ute ugatangira kuyisaba? Rero akantu tujya gusorezaho karavuga mu kirere cyarese, uzi ukuntu kavuga yuko iyo dusenga nta bintu by'ibikanyisho bigomba kuzamo. Nawe urabizi. Ikindi hari akantu nkunda kubwira abantu, ungani rero niwirebaho cyane uzazana amatiku, nutangira kureba abantu ibintu bagezeho ngo mwari kumwe, ngo mwasenganye, ngo mwagize ngo twazengurukanye, ngo twagize gute, cyari ifitiye imodoka, ngo buri kintu aho ngaho uzaba wakisha. Niho mbivuga kenshi cyane cyane buri wa gatandatu. Aho ngaho iyo ugiye muri ibyo bituma wa mwuka w'ishyari ukwinjira. Amen. Noneho rero iyi myuka yagiye yinjira abantu, tugiye gukora akantu kameze gute, gusa nkaho tubagira inama niturangiza dusenga Imana idufasha. Ariko turabagira inama natwe twigira inama. Iyo dusenga byanze bikunze tugomba kubanza guca bugufi, niko dufasha umwanzuro. Kandi ikindi nta yindi soko yo gusenga, ni Yesu. Niwe wabitwigejeje, niwe wasenze mbere, niwe soko. Kandi ni nawo tuvoma iyo soko natwe yo gusenga, abantu batwumve neza. Niwe waduhaye urugero. Ya mateme tujya tugira ngo hamagara Yesu azarebe. Amen. Nuko ubushaka kumutumira mu mirimo yawe ya buri munsi. Bya bindi nkunda kubabwira, nakomoye ku muntu witwa Pastor Julienne, ndamukunda, ngo ubwenge bw'Imana bukorere muri wowe. Nuvuga ngo ubwenge bwawe ntibwakorera, bw'Imana ntibwakorera muri wowe hatarimo isoko yitwa Kristo Yesu, kandi hatarimo isoko yo gusenga. Imana itugirire neza. Tujye kugira inama abantu rero. Wabikomoje, turi mu minsi y'imbere y'ubuhenebere, ntabwo turi precise cyane ku mbere ubwo kuko ntabwo ari byo tugiye kwigisha. Oya, bataza kugira ubwoba, nyaruka ntabwo yabaye. Ariko turavuga ngo turi mu minsi mibi, turi mu bihe cyangwa se turimo turasatira, turimo turayegera, kandi n'ibimenyetso barabibonye nabo, kandi bikomeje no kuza. Ibyo bihe bidasanzwe rero, reka tubwire abakristo ngo musenge. Nimusenge kandi musenge buri munsi, kandi musengesha umwuka iteka. Amen. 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 Kumvirwa bwo tuzumvirwa, ariko amen. Aka kantu nako nimukibagirwe. Ari usengana ubugoryi, ari usengana ishyari, umuntu wese uko asenze rirazamuka. Ariko Imana ijondora amasengesho y'ingenzi. Bishatse kuvuga ngo rero hari abantu masengesho yaheze mu kintu. Urabyemeranya nanjye? Ubundi iyo dusenga twebwe turasenga, ariko amasengesho twebwe dusenga, Beti unyumve neza n'abadukurikiye batwumve, kuri teme irakomeye, niyo mpamvu tuzayigarukaho, kuko hari n'ibintu tutavuze kubera umwanya w'amasaha. Nk'ubu tuvuze gusenga gusa ko ari ugusabana n'Imana, ntabwo tugiye kuvuga uburyo gusenga byagiye birokora, umumaro wo gusenga. Hariho umumaro wo gusenga ngo tuvuge ku bantu basenze duhereye ku itangiriro tukageza ku byahishuwe. Imana ishimwe cyane. Kuna Abisiraheli banishe hari n'amajwi yo gusenga. Nari mfite numvaga nshaka kuhinjira, ariko ubw'igihe ubwo bazadukurikira, reka tuvuge ngo ubwo tugize episode ya mbere cyangwa se party ya mbere, ubwo ni season ya mbere, ubwo hari ya kabiri.
mukomeze mwitegure tuzabaha witegure turagaruka vuba tubabwire umumaro wo gusenga none warumbwiye akantu gatoya ngo se gusenga ngo hari igihe ngo agera ngo mu kirere ngo agera mu kirere agahagarara ese hari abantu babona umusaruro wo gusenga n'abatawubona bimeze bite no turahita tubikomatanya no kugira inama abantu b'abakristo muri iyi minsi ubundi dupfundikira ikiganiro cyacu ati nagukunze cyane rwose Imana igumugisha cyane kubw'iyi ntego mwateguye kuri Nzaramativu kugira ngo ibintu bigende neza abantu basobanukirwe neza ngaruke rero kuri iryo jambo mbajije amasengesho twebwe dusenga banyumve neza iyo dusenga Imana twebwe isengesho ryacu ntabwo ryagera ku Mana ahubwo twahawe umufasha ari we Mwuka Wera uyu mufasha rero ntaza gutindaho ngo nze gufashwa nze kubivuga cyane ubwo twaba twinjiye ahandi hantu nanone kandi igihe cyatujyanye ni ukuvuga ngo iyo dusenze ijambo ryarambwiye ngo Umwuka Wera afata ya masengesho yacu ya mineho y'amasengesho waba wasengeye mu butayu kandi iyo murebye mbona nawe warasengeye mu butayu ni byiza abantu ntabwo baramenya ibanga ryo gusengera ku misozi aho tuzabivuga tugarutse nanjye ndakunda cyane rero gusenga kwacu kurazamuka Umwuka Wera kuko ari we mufasha ari we muyobozi twahawe ari we twasigiwe kandi akaba ari gufata ya masengesho ya Beti yanjye n'amasengesho nasenze naba mpfukamye naba mpagaze naba ndyamye naba nicaye naba ndi kugenda batwumve neza umuntu ashobora no gusenga yirukanka cyangwa se ari no guteka no guteka buryo uri guteka urasenga no gukoropa wamenye ibanga ryo gusenga Yesu aguha umugisha rero gusenga rya sengesho wasenze Mwuka Wera ararifata akaritegura neza akaritegura neza noneho akabasha kutugererayo akariyungurura neza ko buriya harimo n'abantu bajya basenga amasengesho mabi kandi bitwa ngo barasenga ubwo ayo masengesho bayumva gute naho ubutaha bazabyumva tugarutse Imana ibaho umugisha n'izina rya Yesu umugisha twari turi kumwe na Pastor Charles guturuka hano Kicukiro twese Kicukiro turabakunda cyane turabakunda cyane Nzaramativu tuzagaruka tubabwira ibintu byiza kandi bikomeye naho ubutaha tuvuga umumaro wo gusenga nanjye nzababwira umumaro wo gusenga tubabwire umumaro wo gusenga ibyavuyemo Imana ishimwe turabakunda rero mukomeze mukore subscribe mudukurikire amashare like comment byose biremewe erega iyo babikoze Beti rwose bajye banabyumva neza nta yindi nyungu nta n'ikindi kindi ahubwo ni ugufatanya namwe ivugabutumwa kuko wewe ntabwo wavuga ivugabutumwa wenyine nanjye sinarivuga njyenyine ariko abadukurikiye abantu bazumvira ijambo iki kiganiro nkuko wabibabwiye gukora subscribe share buryo ubufashije twebwe ubaye umufatanya bikorwa natwe hamwe na Kristo Yesu waduhamagaye Imana ibaho umugisha kandi ko mugiye kubikora habwa umugisha n'Imana turagushimiye rero mu kiganiro cyiza twagiranye amavuta y'Imana akomeza kubeho turabakunda bye bye amen.